Zdjęłam. Ahangaha rero nk'uko mubibona, ahangaha ni ikorwa ry'umuhanda wa kaburimbo, umuhanda uturutse kuri Nesi Ruhengeri werekeza ahantu bita mu Rushubi mu murenge wa Kinigi. Ubwo ni ukuvuga ngo ni ukuva mu murenge wa Musanze werekeza mu murenge wa Kinigi, ahantu bita mu Rushubi niho ugarukiye, uhurira n'undi muhanda wa kaburimbo nanone ukomeza aho bita muri Nyabigoma kuri Bingaro. Aha rwose abaturage baragenda bavuga bati twishimira cyane iterambere turimo tugenda tugezwaho n'umukuru w'igihugu, Perezida wa Repubulika Paul Kagame, agenda atugezaho imihanda n'amashuri mu biha bigiye bitandukanye. Kandi ahangaha nkubwira, nk'uko ubibona, hariya hari icyapa kigenda kigaragaza ko hirya gato hari ikigo cy'amashuri cyitwa GS Kinigi. Kandi iyi GS Kinigi, ni ukuvuga ngo GS Kinigi ni ikigo cy'amashuri gikorera ahangaha mu murenge wa Kinigi. Umurenge wa Kinigi uri hirya no hino hagiye hatandukanye, hakoreramo ibigo by'amashuri bigera mu bigo birenga 10. Aha rero uko mubibona bahita kwa Safari. Ni kaburimbo irimo ikorwa rero, aho basigaje agace gatoya kugira ngo uyu muhanda uze kuba warangira. Kandi nanone turizera tudashidikanya ko n'amatara ari hafi, kuko amapoto arimo arashingwa. Amapoto arimo arashingwa, ari hafi kumanika insinga kugira ngo abaturage bazabe bafite umuriro. Tekereza ko ejo bundi igihe cy'amatora kizagera, kaburimbo yararangiye, abaturage twarayitashe, twishimira ibyiza umuyobozi w'igihugu, Perezida wa Repubulika Paul Kagame, agenda atugezaho. Nk'uko mubona rwose nk'uyu muhanda ni umuhanda mwiza cyane, abaturage bazaba barifashisha baturutse muri za Rushubi, muri za Bisate, berekeza mu mujyi wa Musanze, badaciye muri uriya muhanda bagenda bakwepana n'abakerarugendo, ko uyu ni umuhanda wakozwe kugira ngo habeho kuba bafasha abakerarugendo guca mu muhanda bisanzuye, nta zindi mbogamizi barimo bahura nazo. Ikindi nanone nakubwira ni uko uyu muhanda ari wo ugiye kuzakoreshwa n'imodoka ziba zitwaye imizigo, kugira ngo umuhanda uturuka Kamuhoza werekeza mu Kinigi, kuko ari umuhanda mutoya mu bigereranyije, bigaragara ko uyu muhanda wo ni munini, ufite ubugari kandi urihagije, wakoreshamo imodoka nini cyane, bikaba nta kibazo byatera aha ngaha. Ni uko nguko rero, njyewe ni Theogene muri hamwe ahangaha, nk'uko mubibona ahangaha duherereye rwose murabona ko abaturage bitabiriye kuba bareba ibi bikorwa biba birimo bigenda bikorerwa ahangaha. Murakoze, mugire ibihe byiza.